Abaju, meze gute se? Siko nari ngukumbuye. Baby, ndabishe baby mwiza. Allô? Eh? Hey! Hi, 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 kabisa. Ese mwami kweli nozi uze kuki muba munsuye munungweza agatotsi kari kantwariye muri salo. What? Uzanye na inshuti yawe, ariko wumva sinone muze tubimeremo n'ibintu by'imibindi, wallahi sufata. What the fuck, niko? Oya, ndi mu rugo tu, ndi mu rugo, maze uranganguye. Mugeze he? Ah, ibintu byanyu rero ndabizi, ntacyo nimuze, sibyo se? Uyu munsi mfite akantu k'akawofu tu, mfite akantu k'akawofu. Hey. Ah, oya, ahubwo ejo bundi sibwo yari yapfera. Eberuka bandi, biriya bintu rero byo kuba umuntu yapfuye ngo ukajya ukarira, njye birambangamira tu. Sinzi impamvu najya ndira iyo umuntu yapfuye. Aya, ntacyo, nimuze nyine twenjoye nka so. Baracyababaye kubera ko brother yapfuye. Aya, nimuze twenjoyinge man, twemenemo ibintu by'imibindi nyine ukuntu. Oya, chéri wanjye ko namukumbi, nize ko chéri wanjye muzanye ha, niwumva si nimubanguke. Sawa. Yes, coming. Amashu. Ichipapa sana waka ni wewe. Abashu. Meze gute se? Siko nari ngukumbuye. Ay, we nguhereza karibu buri munsi iwawe. Nanjye uzansubire mu rugo. Meze bite se? Yego. Sister, bimeze bite se? Bimeze neza. Uyu musister ni waheze? Ni umushuti wanjye. Umushuti wawe? Ariko mana yanjye aritonda. Uzi kwambaye neza. Nyine biba biri aho, Niyo biri mpamvu too much byo mu rugo gusa. Barumva nuzuye. Yego. Ah. Baby, siko mba ngukumbuye. Ego se? Siko mba mutashaka. Uyu ngiye mba ndishaka rwose, wavuye mu kazi ryari? Navuye mu kanya mu masaha 5. Ego. Yego. Ndavuga ati ntabwo nakwicara mu rugo njyenyine. Ese ibi bisuku ntabwo biba biri kukurya? Eh? Ntabwo biba biri kundi. Ah, baba we. Ariko umushuti wawe, umushuti umeze bite se? Komera cyane, bakwita nde se? Esther. Esther. Ufite umushuti witonda, afite akazina keza, ufite izina ryiza kabisa, utuye he? Ego. Muraturanye iwabo kwa mama we? Duturanye nyine muri karitsiye imwe. Hariya wimukiye? Inyuma. Inyuma y'ahandi. Nkamunere story rero z'ahantu muvuye? Njye nari mvuye mu kazi. Esther nawe nasanze ari mu rugo nyine, ndamubwira ati amerekeze, numvaga nyine mu rugo harimo haragoranye ukuntu nyine. Ntabwo mbana namukumbuye ariko. Kugira se aho nkubita akabuzo ukitama. Tsinda nawe. Buri munsi se? Ugiye kankubita nyine ako kantu ngaraga akantu k'agaporomosiyo, eh? Ehe. Shauri wakintu. Niko, umva se. None se tunganya utuntu nyine turi hariya, hari akantu naretseze muri firigo, hari ifi nari naguze amafi nimugoroba, urumva? Tunganya amafi muri firigo nyine. Uteke nyine n'umushyitsi agenda ari. Aramfasha. Ni umushyitsi se, ubu ngubu yabaye umusango. Aha, nawe ntukaze kari ikintu dupfa nawe gukoresha abashyitsi. Baranyibye, baranyibye! Igisambo, igisambo! Baranyibye, nimufate igisambo! Inyana y'imbwa iri gutuzonga, yirirwa yibaba, yantwariye inkweto. Sha, n'umusinge nawe wa nyana y'imbwa we. No, n'iriya matera yanjye wibye ukayimanura, ubu nagukubita rino buye, nta soni. Wangegeraho, iminsi y'umujura ni 40, ariko uyu munsi ndakwifatiye we haramu. Wambaye Mwe neza. Muganira ntimugire irungu ariko. Wambaye neza pe. Nkumbuye mana we. Yego. Yari yatinze maze. None amakuru y'iminsi? Neza. Shameze neza, urasa neza. Ko wibonye shyize mu mafaranga wowe. Nzana nawe mana yanjye. Yambangamiye, ntabwo wabyumva. Kwanga mesi nyine, urumva noneho wowe utekereze ko urumva nta ukuntu twabasha. Ndi kukubona. Ntabwo wabyumva. Ego. Ese ubundi wagize? Iki? Wagize. Iki? Ubuye buye buye hari. Ntabwo wanguka. Bushya. Aratinda. Ibaze ko aramutse adufashe. Oya, agiye gutunganya amafi ariko. Bushya, umva se mubwire, umva se, uri kumva? Ahubwo wowe urumva uzi kuza kunkuringa nyine sibyo? Ntabwo wabyumva ukuntu umeze. Basi mbabarira iminota ingahe yonyine, itatu yonyine, si? Iminota 3 riga, umenye ko turi mu nzu nabo arimo. Oya, uretse ariko wise iminota Waretse koko. Iminota 3 rega, iminota 3 ni myinshi. Ntabwo nataha gutya. Ese kandi nawe rero ugiye guteza ikindi kibazo, wakwihangana. Si wowe, ubu se umwanya tumaze ntabwo byari kuba byarangiye? Ese ubwo rero nawe uretse maze mubwire, sibyo? Ihangane, sibyo? Nza kuza kugerageza, sibyo se? Urumva dore. Nagaruka muraje mugiye musomane, mugiye Ntabwo se mugiye dusoma. Mwumva ameze gute? Nako wowe, kuko we ntabyo azi, uba wumva ameze gute ngiye? Ntabwo twongera gusomana basi, sibyo? Urumva ndabona ashobora no kuba nanaje, ndabona araje, subira aho ngaho. Wambabariye koko. Oya, narigeze ngo araje. Uzi ukuntu umeze? Eh. Ntabwo wowe wabyumva. Basi iminota 3 yonyine, ntabwo biri buhitaze. Uzi ukuntu numva ameze? Ntabwo wowe wabyumva. Urumva umeze ute se? Umubiri murarya byataye, none nari nanagukumbuye, noneho ukuntu usa. Umubiri uri kukurya se? Ariko bure. Wambabariye koko, wambabariye basi. Buretse. Njye nahereye mwinginga. Buretse maze nitabe telefone gato, buretse. Yego. Oya, uyu munsi se nigeze nkora? Umva se mbanze mubwire mwebwe, umva se mwe, oya, mubwire mari, mumubwire agoze gukora mu cyimbo cyanjye. Oya, ntabwo ndi buze kuboneka. Se wowe urumva kwereka akanya nahita mboneka kweli? Oya, njyewe bambwiye ku kazi ko ndi bureke ipere rero, aka kanya ntabwo nahita mboneka, mwihangane. Ntaribi, ni ku kazi bari banesheje umutwe gusa nyine. Wowe urumva ntugire ikibazo. Ikibazo cyo ku kazi nta kibazo. Ntabwo ndaza kureba. Ntabwo rega wowe uri kubyumva, ndagukumbuye, ntabwo wakumva ukuntu umeze. Nyine ndabyumva ukuntu uri ukuntu umeze, ndi kubyumva. Ndi kubyumva. Ubaye iki? Ubaye iki? Ntacyo, ndi kubyumva. Umeze neza? Umeze neza? Meze neza, ntaribi.